twadukomeje kuba kinyi b'abanyarwanda bakini burayi yego kazungagaruka kuri mutsinzi yanje ushe twaheruka kutubwira ko visa ye yarangiye bimeze bitya yanje nago yaragenda aracyari Kigali sinababwiye ko ibintu by'ari bala ibintu bye nago bihagaze neza ariko yaje buri minsi ibiri mutsinzi anje yaje habura iminsi ibiri ari Kigali ubari Kigali aryamye Kigali kandi champion irimo gukina abakinyi basho nabo simbizi kuko meruka kuri mace aho gushaka visa yindi utezindegeje Kigali ngo bamwijeje ibitangaza Kigali ko bazamufasha ni Ferwafa se muhire Kevin urumva atari Ferwafa urumva ari abandi bamubwira ngo aze niba ariyo atayibeshye kuko ni mufasha kubona ubwo abantu baraza kudufasha meruka mace ya polisi na Lyon Sport kina na Bugesera hari kwa kangahe mace zari kwa kangahe mace zo jubundi eh si kwa kabiri ni kwa kabiri kwa kabiri yarakiri Kigali kirika nibesho kwa gatatu yaragiye cyangwa uyu munsi ngo ngiye ministere yimufashamo urumva bivuze ngo muhire umuntu bita mutsinzi anje haracyarimo ibibazo bikomeye cyane uziko muhireke uziko yageze ku kibuga cy'indege baramugarura basanze tari eligible ko yageze ku kibuga cy'indege baramugarura hano ya Port Kanombe ministere ishobora kumufasha kamwe visa Ministeri ya Siporo ya ariko ubutabizabera isomo abakinnyi b'abanyarwanda bakina hanze nyabura bagiye mureba ibyangombwa byanyu Jihad byigeze kumuba Jihad arareba bona bitavamo kazungu aravuga ati nge ntabwo nzaboneka hanze nke muri kibazo eh siyo wa mbere sinaye wa nyuma bivuze ngo kuri mutsinzi anje biramutse bidakunze cyaba ari giho mu gikomeye ku Rwanda kuko numwe mu bakinnyi beza dufite b'abanyarwanda dufite gamo tunabona mikizere cyeje wazaza muri byamyugariro wanateye match ya Uganda neza ariko noneho byaba ari agashya mutsinzi yanje aramutse visa yo biza numvise ngo kuyisaba bitwara ikindi gihe cyane ko mu Rwanda nta ambasade ya Portugal dufite harya hari se ubwo icyo kintu yitukora uzikuri tubigenza hari nk'umushuti wanje wagiye iburayi gihugu ntibuka kubera ko badagira ambasade hano yego yagiye kwifatira Tanzania yagiye kwifatira hari ubisaba nyine kwisabira aho ikindi gihugu eh uyitwa mu kindi gihugu ugahita uyisabirayo ukawagaruka ukazahagurukira hano ariko ufite vize cyo gihugu giyemo cyo kintu cyakora ahubwo anje cyagomba gukora narebe ibindi bihugu duturanye biri hano hafi eh nubundi bigusaba gusohoka bifite ambasade ya Portugal ajeye ayake none indi ajeza yifatire hano bitabishoboka ariko birasaba igihe uziko umuntu yambwiye nabaje umuntu wo muri immigration ndimo mubaza nabandi bantu bagiye mbangana na baravuga ngo baramutse basanze harimo namakosa yandi atandukanye bishobora kumufata hagati y'umwaka n'amezi atandatu arimo kuyirukaho ubwo bivuze ngo nubundi umuntu bita mutsinzi yanjye ahubwo byabigiye kubibaza bikomeye cyane yabigiye kubaza ibibazo bikomeye cyane ikipe wa maramezi 6 tarasubira yuko abangu 6 wabyarangiye 6 wabujya he ubwo ikipe iremere gahomba yatanze champion irimo irakinwa ibaze ko champion irimo kandi ari titire rikazu ikipe iremo high deadline eh eh ikipe iremo high deadline kugera ku itariki ya 10 iremo kugera ku itariki ya 10 none ubu tugeze ku itariki ya 10 na kangaha Turi kuri 21 ni ibibazo bikomeye kuri mutsinzi yanje abasenga bamusengere nabonye kuri match y'Inyamirambo amwe mu makipe yari yatangiye kumwegera amubwiye ati nibyanga rwose turi tayari uwo muntu wangera agiye Finland yarabuze visa so ubwo muri mutsinzi yanje rero nyabuneka mutsinzi yanje uri umukinnyi mwiza cyane ariko rero aba nka Ferwafa cyangwa na ministeri bashaka kumufasha bakaba bakandikira ntibamufashe hafi hano kavuga tuna dufite ikipe rwo mu kipe gihugu aba ari umuntu ukomeye nuko abantu bikirenze ari umuntu wo muri immigration umbwiye mu kipe gihugu ameze nk'umusirikare ari umuntu wo muri immigration umbwiye ngo embassy cyangwa se ambassade y'ababiriki ngo niyitanga ama visa yo muri byabego bibyibumbiye muri Schengen eh kandi bahano ngo na Portugal irimo ubwo birashoboka cyane ko ari umutsinzi anje arimo kurwara y'ababiriki bahano kuko namenye amakuru ko ari abantu barimo kumufasha ariko ntaramenye abari bo gusaba ikirimo kugorana bivuze ngo ashaka kuzagera yo nana mukanagiye bishaka kuzamutwara ashaka kuzasanga bamaze gukina nka Juni nkenye cyangwa eshanu byaba ari ibibazo bikomeye kazoko mu kirimo nyarwanda nacyo bitwaye ayibonye eh hari n'umuntu utwunganiye kuri cano aravuga ngo ambasade ya Belgium bimwe hose tubwira niyo itanga visa za hano mu Rwanda nibyo kabisa cyangwa ngo na umuntu wo muri immigration yarubinyoherereje cyangwa ngo byanze akaba yajya Mozambique Mozambique ko ari mbare niho haba kuko bizi bakoresha ni gipolitike Mozambique cyangwa Angola cyangwa muri Angola bikamufasha ariko kugira ngo ajye muri Angola rero urumva ko mutsinzi yanje no kongo uko bihagaze yajya kuri ambasade ya Belgium nabonye n'umusore bita Bayisengemera cyari mu Rwanda nawe ntabwo aragenda namunye kuri match ya gicuti ejo yarahari rwose Bayisengemera nawe hari gahunda ya Bangladesh kiraho ngaho
cyokora afite andi mahirwe sinzi ndi offer afite ntabwo nayimenye ariko Sporting Safe muri Bangladesh nayo afitemo amahirwe 50 yo kuba yagiye yo kuba yasubirayo bakamutanga ubwo bwatsi none se Bangladesh champion ntabwo iratangira nungu naturebe barebere Bangladesh Premier League turebe ni ikipe bita Sporting Safe yaratangiye gukina kuko aza muri East Kigali cyo nibuka icyo nibuka aza muri East Kigali bari bamutije bari bamutije kandi cyo cyarangiye Sporting Safe yari yamutije so bivuze ngo kuri bayisenge meriri rizretaye OG cyangwa se original agomba kuyihabwa na ikipe ya Sporting Safe nigomba gutanga rizretaye nyayo ko ikipe bita East Kigali byari byarangiye Nicyo umuntu yavuga kuri Bayisenge Emery Lolo wa Lolo wanze kuvugana namwe mu ikipe amwifuza ni Kigali yarakaniye yose arabwa ati rwose ivi na ivi sanga mu ikipe ramuhaga udufaranga twiyanga hari ibigano yagiranye namwe mu bantu mu muri PR nabimenye ku munota wa nyuma champion nabwo yabacaga miliyoni 25 ku mwaka umwe bamuha 18 na zanga champion ya hariya i Bangladesh nabwo iratangira kuko ikipe yabo yasoje champion ishize yasoje ku mwanya wa kane ifite amanota 48 mu gikipe ya mbere bita Sheikh Jamal yari ya mbere n'amanota 52 Abahani ari ya gatatu n'amanota 48 ngumva ko ni ikipe nayo yari ifite amanota yabaye ya kane iziganye ibitego 11 mu mikino 24 bakinye yagiye yakorewe duru n'umuntu bita Jonathan Bryan McKinsey cyane ko niwe wamujyanyeyo kabisa niwe wanayitozaga igihugu nacyo cyoroshye ku mupira wa cyane nakore kabisa kazo unarebye abakinnyi basigaranye igihugu cyoroshye mu mupira wa maguru ndabona mu munyanigeria gusa umwe abatatu abandi bose nabe ni igihugu ugaramutse agiyeyo azabara undi munyamahanga urimo azabara undi munyamahanga wiyongereyemo azabara umunyamahanga wa kane aho ni sawa cyane Nigeria babiri uwita Ali Wachuku akazi witwa Ikechuku hakaza undi ari hera nyamahanga nabonaga nenzi ko amabonye Nigeria batatu ndabona asigemo babiri ubwo ndi munyamahanga ubwo ni Emery Bayisenge wagomba kuburimo kuko ntabwo yakinye isezo bara Emery Bayisenge ntabwo yakinye isezo ishize championnat itangira mu kwa mbere no mu kwa gatanu babararangije bakina match nk'eshanu mu cyumweru bagahita barangiza gahunda kuko ubwo Emery rero asaramutse subiyeyo yabagiye gusinya bundi bushyashya kuko kontra yari afite umwaka wararangiye bamutije muri Kigali yabagiye gusinya bundi bushyashya ahubwo se buriya navugaga nti yesinye 6 hano yesinye amezi 6 hano kuko eski yari yamupropoje gusinya na 3 yesinye 3 mu kwa mbere yamwemereye 3 kuko yaje atangira mu kwa mbere 3 tugubwa yesinye amezi 3 bakamuha miliyoni nk'eshanu mu kwa mbere faza rizarangira hano ku itariki 16 z'ukwa mbere agahita yigendera byari kuba byoroshye na 3 baramugira ariko ntabikoze agahita sinya pre-contract na Saifu we hano faza rikarangira agahita yigendera azi ikintu ari kwanga aho kugira ngo ategereze hano kuzageza mu kwa mbere kazuza ikintu ari kwanga byari kuzamufasha kuba afite forme ari kwanga zino pourcentage ikipe ishobora gufata niyo yaba ari 10 warashaka gufata yose ari mbumba yuzuye kuki ubundi yasohotse muri rukari yagize ikibazo cyo yarimo gushaka ibyangombwa yashakaga ibyangombwa yarimo kwiruka ku byangombwa urumva kazereza icyo gihe cyose akina kazungu udakina nabyo ntabwo ni igihombo yagombaga kuba ari muri movement akina akazajya hari yaryoshye yagombaga gusinya 3 cyenda cyemera nanjye kuko ngo champion nyine yoroshye na iraho ari champion zikomeye wava kwishya amezi angahe kuko yari gomba gusinya kontra irangirana n'umukwezi kwa mbere yari kuza bakinye mu match nyinshi amakora hari ngo aragenda mu mpera z'uku kwezi reka dutegereze turebe ariko wa mugani wanyu nanye nemeranwa nawe aramutse yagomba gusinya igice bikuruye bikagera mu kwezi kwa mbere cyaba ari igihombo gikomeye kuri Bayisenge azagenda ameze mu gutangira kuri zero kwicara amezi 3 udakina kandi turabizi kuri we byibuke ngo abyibuke ko byigeze kumubaho nabwo avuye muri Bangladesh kubera ikibazo cya covid nabo urabyibuka ko nabwo yaje yicara hafi amezi nk'atanu niba taratandatu agiye mu kibuga biranga ubona ko asubiye inyuma amezi 3 teranyeho na 3 6 gice cy'umwaka udakora ku mupira udakora kuri utari mu irushanwa urabye championnat yarangiriye kwanza fata n'igihe yarangiriye uziko ari umwaka wose n'igihe azongera gukinira umwaka urageze urabye twashoje championnat kugeza ubu ntarakina 5 sashize ubwayo na 5 nungu no uko ni ikipe y'igihugu nta ikintu champion yacu se ni ejo mu kwa gatandatu nimo sibwo bateretse ariko 30 kwa gatandatu sibwo batanze amaliste se batanze amaliste y'amakipe kuko bashoze kuri tariki 29 30 kafu ifunga amakipe se yabwiye ngo mugomba gutanga liste z'amakipe za soka atanari kubuye atanari ati teranya 6 ya yandi yamaze muri covid dore ni iki kibazo gituma niki gituma dahoza uzabicungurebe ko ni mu kipe y'igihugu ni abangishitura abandi
Nane nani nibeshye. Nane ukwezi gutaza bara 5 kwa 11. Wibuka ko muri Sigara takinaga. Sigara se yigeza kinesha na kujana kazo ntubyiye. Urumva ngo foruma heruka nizo muri. Ngo Emery ntaseza fite. Aheruka baro muri cyane. Yuzuye. Eh ntaseza fite iri foro. Niyo mpamvu muri cyane yarasimburaga. Muri cyane byibuka ko yaje nyuma muri anje mazitira funitse voilà. Fresheri fizika fite nizo muri cyane. Aha nizo muri cyane. Wabyoje kazo. Nico kintu kiri kumusubiza inyuma ugasanga no ikipe cy'igugu. Bamuhamagara kugira ngo ubuze umubare bamutsinze hanje bamaze kumusiga cyane none hanje bamutsinze hanje baramusize cyane kazu hanje yateye match ya Uganda kuberako arakina arakina cyo cyo ndakemera ubwo rero abaganira na Emery Bayisenge bamugira iyo nama akugira ngo uvuge ngo niringiye kujya hanze ariko forume ubanzuka aho duhakitana umwanya mu kipe cy'igihugu bahagaze gute bari kundusha iki baramurusha ko basanzwe bakina ejo yazahamagawe yajya kuri bench ugasanga abantu niho na ese ngarukire Eric muri ya mikino ya Confederation yaza faxi yamushiraga ku ruhande kuko yabaraga iyo misa amazi yabanjemo rangwa munsi n'umuntu bitabishira emera akajya kuri bande tushe kazo agashyushye intebe cyo kintu nacyo abantu bakibuke